Mbe mukobwa, kankubaze, agaciro kawe waba ukazi? Bimwe muri byo waba ubizi, ukaba ubyica ubishaka, wenda urimo ushaka ayo mafaranga? Rwose nyabusa ava muri ayo, ushaka uko nyina yashatse amara amazu. Erega abasore bazi ubwenge, kandi atiraririye ntiwamusanga, ngo n'akarimo ntiwakora, ngo ntiyakwihana ako gasada. Umva, agaciro ukwiye nk'umwari, ibuka amezi 9 uzayitwara, wibuke imvune n'umuruho wabyo, utekereze 6 wonsa umwana, uve muri ayo, ntega amatwi. Icyo va muri ayo ni ubuswa, ngo igihe wahereye mu nkundo umaze kurambirwa amarira. Ahubwo kuki urira? Nsubiza, ni iki uburizwa n'iki ko ari inzira kandi twese tuyinyura? Mu bitekerezo ni uko bigenda, no mu nkundo ni uko, no mu nkuru ni uko, muri filime sinakubwira, na kera byahozeho. Ngo ingero se? Oya sha, Kirima na Karira, Romeo na Juliet, na mama na papa wanjye cyangwa wawe twarizo. Maze rero umva, agaciro kawe nk'umwari, urinde utora icyo ubonye, ngo Rukundo yakwanze ufashe Mugisha. Umurima si uw'inyoni nk'uko isi atari iyacu, ariko umuhinzi yateye imyaka, inyoni zirona, zirobanura ibyiza ntizibimare. Reka ubwana. None rero nawe hitamo ibiryoshye, utazicara ku mpinga ugasegura itama ngo sinakubwira, uzatwika urw'umwami. Ese uwo ukwanze arakwishe, cyangwa wamwihaye utizigamye uri kwicuza? Hasubiza n'iki dukomeze. Nawe cyangwa wizereye mu rukundo nka rumwe Yesu yaturaze, inkoko ikabika gatatu maze Yuda akamwoza ibirenge. Birenge ni wowe ubwirwa n'uryo ujya usigaza. Dore isi yaricuritse, udafashe urashinga umutwe. Ese umusore ukuriza ni uyu umwe ugutoteza buri kanya, ukubuza inshuti n'umuryango, ngo urukundo si umuryango, mugahinduranya amasimukadi? Yego. Ese aho yaba ari uyu ukubuza ibitotsi, akagoza ku nkeke ngo muheboshye rusake cyangwa mushwane, wamuhakanira mukangana ukwezi ngo ubitekerezeho ukigarura? Aka si akaga? Ese aho yaba ari uyu uwo mumaranye imyaka atazi iwanyu, aguhatira kumusura, boshye uwamugaye umutima, kuko ibirenge bigororwa? Gusa ntimunyumve nabi, ni ukuri aba barogeye kandi ukuri kuraryana. Umusore wagusajije yaba ari uyu se umwe ugusezeranya ubukwe ahembwa 30, yishyura ikode, akambara neza, akakubwira abakomeye bazabatwerera, ubukwe bwanyu bugahagarara demiriyo, ariko mu ntekerezo umunwa wubatse etaje? Gusa ukuri uburyo urukundo si ubutunzi, ariko ntuzabure byose. Ese ukuri uriya ukuriza n'uyu ugusaba wanike yo kurya, wayabura mugashwana? Umugabo ninde, umugore ninde? Ako ateze amaso k'umuhaka, wahakana akaguhakanya, bizaherera he? Va muri ayo rero, dore uwo ukwiye. Umukobwa, uko uri kose, aho uri hose, menya umusore uri ukwiye, ukwizihiye. Si uw'ibizigira n'ibituza byateruye, si uberwa mu gatisi n'agacongo, si utebeza bigezweho mu mutwe, ntawe ukwiye uzarurwanirira birambye, uzagukunda ukubaha, uzagusekera ukamufata mu nda, uzakurinda inkoni akakugurira imiringa, uzakurinda itoteza akakuvugiriza ubuhuha. Burya ukwiye uzavunika atakwitezeho igitinyiro, akakwitegaho akamwenyu umurinda inzara, yahaha ugateka, yatebeza ugatunganya agakora, yatahana amavurane ukamukorera massage, yatongana ugatuza ugasaba imbabazi. Ukeneye uzita nyirabukwe irimo ukwiye, ntamwamamaze mu mihana ngo ni umugome, ntazakuvuga ibyo mu mbere, ntazature imibi y'inkoko warariye dodo zitigeze inyanya nazo wasabirije. Erega mukobwa, ukwiye uzunga mu burere watojwe, ntukwiye uzaza kukwigisha imico, kuko kigororwa kikiri gito. Ubona atagutunga uwo nakureke. Ubwo buryo usoroma ibitari ibye yitwa umujura, naho usoroma ibimusumba yihanganira gutokorwa. Hitamo neza, uzahirwa ahazaza, kandi nibyanga wagerageje uzarekure. Mwana wanjye, niko zubakwa ntigikora. Dore ubu buhiri bwaraje n'imihoro, kera ntibyari ibyo kugorora icyo hunga. Niwumva uzamenya, numenya uzakore, nukora uzaronke, nuronka uzibuka abandi. Ngiryo ibanga ry'ubuzima, ngira nkugire agaciro kawe.